ese wari wibaza igituma abantu benshi biyitaba kirisitu babaho ubuzima bwatsinzwe mu nyigisho y'uyu munsi mu gitabo cya yosuwa umwigisha wacu uradusobanurira ukuntu tugomba guhabwa no gusaba imitungo yacu yo mu mwuka imana yaduhaye ngahore katwakira umwigisha wacu w'uyu munsi igitabo cya yosuwa ni ishusho nini cyane yicyo ukwizera ari cyo ni ukwizera gukora nk'uko twabyize igitabo cyo kubara ni igitabo cyigisha kuko utizera igitabo cya yosuwa cyo ni imbusane igitabo cya yosuwa cyigisha ukwizera twanavuze ko ijambo kuva risobanuye gusohoka ahantu kuko basohotse muri egypt muri icyo gitabo mu gitabo cya yosuwa bagiye mu gihugu cy'i igihugu basezeranijwe iyo dusomye inkuru yabo yo kujya muri kanani tubona ari igikorwa Kigali kigaragaza ukwizera harimo byibuze ibikorwa cumi na bitandatu bitandukanye bigaragaza ukwizera mu gitabo cya yosuwa iyo uhurije hamwe ibyo bikorwa bigaragaza ukwizera byose ubona uburyo bwiza bw'ukuntu wahabwa imitungo yawe yo mu mwuka cyangwa ukuntu wakwakira imbaraga z'imana zagushoboresha kugwiza imirimo myiza yose ikintu cya mbere tubona mu gitabo cya yosuwa ni icyo twakwita guhererekanya ukwizera tubona inshingano yo kuyobora iva kuri mose igahabwa ayosuwa haravuga ngo yosuwa yari yuzuye umwuka kuko mose yari yaramurambitseho ibiganza ni uko ubwoko bw'abiserere bwumvira yosuwa nk'uko bakurikizaga amategeko imana yahaye Mose ubwo mose umugana bw'uwiteka yari amaze gupfa uwiteka abwira yosuwa mwene nuni umufasha wa mose ati “Umugaragu wanjye mose yarapfuye ubu ni wowe muyobozi wa israel yobora ubwoko bwanjye komera ushikame uzayobora neza ubu bwoko bwanjye icyakora ukomeye ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye mose yagutegetse n'uyitondera yose uzahirwa mu byo ukora byose ujye uhora wibutsa aba bantu aya mategeko kandi ujye uyatekereza amanywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose niba uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose ni uko komere ushikame ntutinye kandi ntukuke umutima kuko witeye imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose dore mbabwiye uri kubuyobozi gukomeye ko muri ibi ni umugambi w'imana ko buri muyobozi atoza cyangwa ategura umusimbura we buri pawuro wese agomba kugira ati timoteye we ibi byagaragaye cyane hagati ya Mose na yosuwa tubona muri uku kwimurwa k'ubuyobozi ko habayeho igihe ubwo monsa yayoboraga maze ayosuwa agakurikira ariko igihe kiragera ubwo yosuwa yayoboraga maze abantu barakurikira ibyo bivuze ko hari umuntu wakoze ibintu bikwiriye muri iyi nshingano yahawe yosuwa abaye umuyobozi w'ubwoko bw'imana ubona ishusho nziza y'icyo kwizera ari cyo itegereza uko ijambo kumvira rishimanyirwa mugomba kumvira ugomba kwinjira mu gihugu cy'amasezerano kugira ngo uyobore ubwoko bwange ngo bufate kanani ibyo bisaba kumvira gusa ukwizera ko mu gitabo cya yosuwa ni ukwizera kumvira nanone tubona mu bice bya mbere by'igitabo cya yosuwa icyo twakwita ubwira ubwo kwizera cyangwa ibintu bidasobanutse byo kwizera turamutse dukuyeho ibyo bintu bidasobanutse twaba dukuyeho no gukenera ukwizera ubwako nuko rero ubwo dusoma ndetse twiga ku kwizera ntitugomba gucibwa intege no guhura n'ibintu bitugoye gusobanukirwa umugore witwa Rahabu uri mu gitabo cya yosuwa nabatera abantu benshi kwibaza ikibazo tekereza iyo uza kumeze nk'uwitwa kori teni bumu mu buhorande muri cya gihe cy'intambara ya kabiri y'isi maze Imana ikakubwira ngo uhishe abayuda mu cyumba cyawe Imana ikakubwira iti kwica abayiuda n'icyaha imbere yanjye mu gihe ugihishe abayiuda hakaza abasirikare b'abadage bakagusanga iwawe mu rugo maze bagakomanga ku rugi rwawe maze wakingura bakakubaza bati haba hari abayuda muri uru rugo ese wavuga iki iyo ugiye kwiga isomo rya filozofi muri kaminuza ya gikirisitu vuba bidatinze wiga ibyitwa imyitwarire y'umuntu mu buzima bwe wisanga buri gihe usubiza ikibazo kibaza kiti umukilisi agomba kwitwara ati ese umukilisi agomba kuba umunyakuri ku buryo ahora avugisha ukuri ntiyigere abeshya ese wavuga uti sin ishobora kubeshya yega abayudabara hari ni mu bajyane mu batwiki maze babasohora bakabajyana ngo bajye kubica no kubatwika ukavuga uti ye ni umukiranutsi w'imana yego si byiza ko bapfa ariko njye ngomba kurinda ubukiranutsi bwanjye iyo yaba ariyo myitwarire myiza y'umukilisitu mu nkuru ya Rahabu w'indaya mu gice cya kabiri muri iyo sube rahabasubiza icyo kibazo hari abayudabaji we maze arabahisha. abasirikare b'igihugu cye baje bashaka abo bayuda arahaba abohereza ahandi batari bari icyo gikorwa yakoze yaragishimiwe cyane dusoma mu isezerano rishya mu bahebura igice cya cumi na kimwe ko Rahabu wari indaya ari intwari yo kwizera Rahabu yakishije ubugingo bwe bitewe no guhisha baba bayuda maze akabeshya abasirikare babashakaga bagaca mu yindi nzira abantu benshi bagira ikibazo kuri iyi nkuru baravuga bati jya nigishijwe kuba inyangamugayo none dore hano muri Bibiliya tuhabona indaya yabeshye yarabeshye none yanditswe mu rutonde rw'intwari zo kwizera bitewe n'uko yabeshye iki ni ikibazo kandi ni ihurizo ku bantu benshi ndetse twese ariko iyo witegereje iyi nkuru neza ubona ko bitatewe n'uko Rabu yabeshye akaba ari byo byamugize intwari yo kwizera igice cya cumi na kimwe cy'abaheburayo haravuga hati kubwo kwizera rahabwo ntabwo yarimbukanye n'abatizera imana ya israel urabona igihe abatasi b'abayudahagega mu rugo rw’indaya rw'indahiyarahabu hari icyo yababwiye cyagaragaje ko yizera imana ya israel yaravuze ati nzi yuko muri ubwoko bw'imana nzima kandi nyakuri abantu benshi binaha barabatinya cyane tuzi ko imana iri kumwe namwe aravuga ati ndabasabye nimufata iki gihugu nimunsezerane ko mutazanyica bagirane isezerano nawe baramubwira bati ndaka agatambaro gatukura ugahambire ku idirishya ry'inzu yawe inzu ye yari hejuru y'inkike za Yakobo bagiraga inkike nini cyane ku buryo bubakaga amazu hejuru yazo kandi ako gatambaro k'umutuku gahambiriye ku idirishya rye ni ikimenyetso cyiza cy'agakiza nk'uko inkugi ya nowa yari imeze mu itangiriro baramubwiye bati hambira aka gatambaro k'umutuku ku idirishya ryawe maze wowe na buri muntu wese mubana muri iyi nzu ntabwo muzapfa abandi bose bo muri yeriko bazapfa ariko mwebweho mu za kuki iyo arukutse nuko yahisha abatasi akabeshya ko batari mu nzu ye oya nuko yemeye ko aba bantu bari ubwoko bw'imana kandi ko imana nyakuri kandi nzima yari kumwe na bo Rahabu yagaragaje ko yizera imana nyakuri kandi nzima yakishijwe no kwizera kwe biratangaje kuba tumusanga no mu gisekuruza cya yesu kirisitu kuko yari afite ukwizera nemera ko ka gatambaro k'umutuku kari gahambiriye ku idirishya ry'inzu ye kakwitwa ikimenyetso cyo kwizera Nuko rero mu bice bya mbere by'igitabo cya yosuwa mbere ya byose uhabona guhererekana ukwizera kuva kuri mose kukajya kuri yosuwa hanyuma tukagira amayobera yo kwizera maze tukagira n'iki kimenyetso cyiza cyo kwizera iyi soma inkuru ya Rabu wari indaya ntukibagirwe ko ikintu cy'ingenzi cyane kuri we ko hari ukwizera kwe yakijijwe no kwizera kwe twese dukizwa no kwizera uyu mugore yari yaje no kuba umwe muri ba nyirakuruza ba yesu mu gice cya gatatu uhasanga igihamya cyo kwizera ujye witonera kubona ukukuri igihe urimo gusoma igitabo cya Yosuwa niyi nyigisho ku kwizera iyo imana irimo kuduha ukwizera ko kwinjira muri kanani yacu yo mu mwuka maze tugahabwa imigisha yacu yose yo mu mwuka imana izakomeza kwemeza no gukomeza kwizera kwacu ngo twongerwe imbaraga ibi tuzabibona ntitugere kuri gidiyoni washyize hanze agahu maze imana igakora ibyo yayisabye za buriya mirongo itatu na karindwi umurongo wa makumyabiri n'itatu haravuga ngo intambwe z'umukiranutsi zikomezwa n'uwiteka ibyo bivuze ko iyo duteye intambwe zo kwizera imana iha umugisha kandi igakomeza izo ntambwe zo kwizera kandi ikadufasha kumenya ko tugendera mu nzira irimo kutuyoboramo impamvu yatumye imana ihana ihanabaheburayo mu butayu yihanukiriye mu gitabo cyo kubara ni nabibabwiye inshuro cumi nakoze ibitangaza inshuro cumi ndabibereka ariko ntabwo mwanyizeye nubwo nabi babwiye nka bikomeze inshuro cumi imana niyo ikomeza intambwe zacu irabikora mu gitabo cya yosuwa imana yemeza yosuwa kandi imana igaragariza abantu uko umugisha wayo uri kuri iyo suwa nk'uko wari kuri munsi maze ikorera abantu ibitangaza intego y'ibi bitangaza yari ukugira ngo yereke abantu ko imana iri kumwe nabo kandi ko nibambuka yorodani bakajya muri kanani imana izabaho umugisha kandi iz'abana nabo mu gice cya kane bubatse icyo nita inkingi yo kwizera barimo kwambuka umugezi wa yorodani n'ubwo bari wuzuye amazi yatandukanye mu buryo bw'igitangaza maze bambukira ku butaka bwumye byari bimeze nk'uko byabagendekeye ku nyanja itukura imyaka mirongo ine mbere y'iki gihe bambuka umugezi wa Yorodani ku butaka bwumye imana yabategetse kubaka inkingi y'amabuye urwibutso rw'iki gitangaza gikomeye aho uhasanga ubutumwa bumwe nk'uburi mu gutegeka kwa kabiri kwaru kugira ngo abana babo bazamenye iki gitangaza cyabaye hari igihe abana banyu bazaba baza bati ese kuki kiriya kirundo cy'amabuye kiri hariya nibababaza muzababwire iri ni ihame ryiza ry'uburezi bw'abana muzasubiza ibibazo byabo uwitwa Abraham lincoln yajyaga avuga ngo niba ujya ushaka kumenya kandi ukaba ufite ubwonko ubwo uziga bisaba igihe gusa abana bakunda kumenya tugomba guha agaciro uko gushaka kumenya dusubiza ibibazo byabo intego y'uru rwibutso ko hari ukugira ngo abakuru bazibuke kandi abana bazamenye mu gice cya gatanu hari icyo nita ibisabwa byo kwizera bari hafi gutera kanani mbere ho gato yuko batera kanani bategetswe gukeba abagabo n'abahungu bose impamvu uko uru rubyaro rwa kabiri rw'abahungu ntabwo rwari rwarakebwe murebuka ko urubyaro rwa mbere rwaguye mu butayu uru rwari urubyaro rwa kabiri rw'ubwoko bw'imana ariko abahungu n'abagabo ntabwo bari barakebwe hano tuhabona ikimenyetso cyiza n'igitekerezo byo kwizera mbere y'uko winjira mu gihugu wasezeranyijwe igihugu cy'umugisha w'imana haba hari icyaha kiri mu buzima bwawe haba hari ikintu ugomba gutandukana nacyo kandi ukihana ukwihana cya igicananiro cyo kwihana uriya yubatse ni igicananira abakirisitu benshi birengagiza bibaza impamvu bahora mu bikomere batahura ko batigeze batandukanye n'icyaha burundu baba batari bigera bemerera imana kubakiza icyaha kiri mu buzima bwabo ugomba kwihana icyaha kiri mu buzima bwawe mbere yuko uba umugisha w'imana ndetse ukabana nayo iki ni cy'iritegeko ryo gukeba abagabo n'abahungu bose ryari rigamije ni ikimenyetso cy'inyuma cy'ukwiyemeza kw'imbere nk'uko umubati zo mu isezerano rishyuriye muri iyo w’igice cya gatanu uhabona icyo nita amabwiriza yo kwizera ubisanga ku musozo w'iki gice yose uba yari yatanze itegeko ko ari nta muntu ugomba gukura inkota ye mu rwubati rwayo n'uyu munsi iyo usuye aha hantu nijoro usanga hijimye cyane birakomeye kubyumva kuko tuba mu mujyi ufite amatara yo ku mihanda ariko tekereza ku butayu butarimo itara na rimwe ingabo zari iburasirazuba bwa Yorodani mu mwijima mwinshi hari ubwo zaterwaga n'umubisha Nuko rero bajyaga batanga itegeko rigira riti ntihagire ukura inkota mu rwubati iyo babonaga umuntu wakuye inkota mu rwubati bahitaga bamenya ko uwo ari umubisha maze bakamufata hanyuma yose uba azagusohoka nijoro agenda mu ijoro buri buke bakarwana nabi yereko maze abona umugabo utakuye inkota ye mu rwubati yose uba aramubaza ati uri umwe natwe cyangwa uri umubisha aramusubiza ati ndi umugabo w'ingabo uz'uwiteka dusoma ko yose uba yamwikubise imbere aramuramya aramubwira ati ngwira icyo gukora umugabo w'inga baramubwira ati kwe turi inkweto zawe kuko aho uhagaze ntahera dusoma ngo maze yosuwa abigenza uko tuzabibona uko dukomeje kwiga isezerano rya kera ko aba bantu b'imana bose bari bafite ikintu cyo mu mwuka cyababayeho buri muntu ku giti cye iki ni cyo cyabaye kuri Yosuwa. ibi byabaye nibyo abize teoroji abita fiyofani imana kugaragara mu ishusho y'umuntu muri ubu buryo yaje mu ishusho y'umusirikare waje kumenyekana ko ari n'umugaba w'ingabo sinzi icyo yose uba yabonye cyamwemeje ko yari umwami ariko yabimenye vuba ko yari umwami maze arapfukamara n'uyu mugaba w'ingabo aravuga ati mpamabwiriza amabwiriza yahawe yari akomeye cyane yosuwe yaje kubigaragaza nyuma ko ari umusirikare w'umuhanga ku rugamba barwana na ayi bajya ku rugamba maze agahura n'umugaba w'ingabo nibwo bwa mbere bagiye ku rugamba amaze kuba umuyobozi wa israel kandi yashakaga kugaragaza ko ari umusirikare w'umuhanga ariko noneho uyu mugaba w'ingabo wari umwami amuha uburyo bw'imirwanire bwari budahwitse bigomba kuba byarakomereye Yosuwa. gushyira mu bikorwa imirwanire yabwiwe n'umugabo w'ingabo ibi byabaye kugira ngo agerageze ukwizera kwa yosuba igice cya cumi na kimwe cy'abaheburayo mu isezerano rishya kitubwira ko inkike zayo ariko zasengwe no kwizera iyo tureba yosuba ashyira mu bikorwa buri kantu kose ku buryo bwo kurwana yahawe n'umugabo w'ingabo tubona yuko kwizera kwasenye inkike yeriko kwari ukwizera kwa yosuba dushingiye ku gice cya gatandatu cy'igitabo cya yosuwa ubona ko iyo ariyo mirwane yosuwa yahawe n'umwami ijoro rikesha umunsi w'urugamba uyu niwo mugambi washyizwe mu bikorwa wose mu gice cya gatandatu bategetswe kuva mu nkambi yabo maze bakazenguruka yeriko hagombaga kubanza ingabo nyinshi hagakurikiyeho abatambyi barindwi bavuze amahembe hakaza abandi batangi bateruye isanduku y'isezerano hagakurikiraho izindi ngabo ubwo yenda hagakurikiraho rubanda nyamwinshi bagombaga kuzenguruka yereka inshuro imwe gusa ku munsi wa mbere barangiza bagasubira mu nkambi yabo bagakesha ijoro munsi ukurikiyeho bakabigenza batyo na none. bagombaga kugenza batyo buri munsi kumara iminsi irindwi ariko ku munsi wa karindwi wo bagombaga kuzenguruka yeriko inshuro zirindwi bategetswe kuyizenguruka inshuro cumi n'eshatu ubu buryo bwo kurwana urugamba ntabwo bwari buzima mu mirwanire myiza yemewe ya gisirikare kuko iyo bateraga iyi migi ikomeye basangaga inkike zayo ari nini cyane ku buryo zubakwagaho amazu hejuru ingabo zabaga zirinda uwo mujyi zashyiraga abagore abana n'abantu bose batateruraga intwaro hejuru y'inkike bafite amakara yaka umuriro n'intoshyo iyo umwanzi yegeraga inkike bamumenagaho uwo muriro bakanamutera izo ntoshyo hari umusirikare mukuru witwa abimereki wakojejwe isoni nuko yegereye inkike ubwo barimo gutera umujyi iyo nkuru tuzayisanga mu gitabo cy'abacamanza hari umukecuru wari ufite intoshyo nini cyane aho yari ari hejuru y'inkike bajyaga bazisekurisha ibigori umukecuru asunikira intoshyo ye ku mutwe we abimereke nyuma yo kuyimukubita mu mutwe abimereke abwira umugaraguhe ati ntwaze nkota yanjye maze nkuraha hatazagira uvuga ko nishwe n'umugore ibyo byihanije ingabo za isilere kutazigera bongera kwegera inkike z'umujyi kuko kuko uko ukwari ko abimerekijwe n'umukecuru murabona ibyimana yarimo kubwira yose uwo gukora yaramubwiye iti jyana abantu bawe bose ku nkike muzenguruke iyo nkike wereke buri muntu wese wo mu bwoko bwanyu buri kintu kiri hejuru ya ziriya nkike mu bikore inshuro cumi n'eshatu igihe cyose barimo kuzenguruka inkike z'iye ariko bari babwiwe kutagira ijambo na rimwe bavuga bagombaga guceceka bose keretse babatambye bavuzaga ihembe ubwo nibwo bwonyine bari bemerewe gusakuza tekereza uri hejuru y'inkike ziyerekwa wajya kubona ukabona ingabo ziteye ubwoba ziza zibasatira nk'uko rahabu yabivuze bari bateye ubwoba kandi bubashywe maze ukibwira uti mana yanjye baje hano ku nkike ese buriya bikoreye iki muri iriya sanduku yaba ari imbunda bahishemo ese buriya ntibagiye kurimbura inkike ese ariya amahembe bariya batambye barimo kuvuza avuza iki bagomba kuba baraganiriye kuri ibi bintu hejuru y'inkike aho bari bari nyuma yo kuzenguruka inkike basubiraga mu ishyamba ntekereza ko bamaze umwanya muremure iryo joro mu rugo rw'umuyobozi wa yeri bagerageza kumenya icyo bantu bagamije bukeya birongera biraba abantu b'iyeri ko bagomba kuba baragize ubwoba bwinshi cyane kuko batigeze bagira icyo batera bisireri bagomba kuba baribajije bati aba bantu bagamije iki nyuma yo kuzenguruka rimwe buri munsi kumara iminsi itandatu ku munsi wa karindwi ubwoko bw'abisiriniri bazengurutse inkike ziyereka inshuro zirindwi nyuma yo kuzenguruka umujyi inshuro zirindwi kuri uwo munsi wa karindwi Yosuwa uba yahindukiriye abantu arababwira ati Ni nimusakuze abantu bagera nko kuri miliyoni ebyiri cyangwa eshatu baterera hejuru icyarimwe barasakuza wari wumva abantu ibihumbi icumi basakuriza icyarimwe mbega urusaku birashoboka ko hari abantu bagera kuri miliyoni ebyiri cyangwa eshatu tekereza ku rusaku rwabo bose bamwe mu bantu bize teboroje bavuga ko bazenguruka uwo mujyi imirindi iyo bisi niyo yatumye inyike ziyo ariko zikubita hasi bamwe bakavuga ko urusaku ari rwo rwatuye hasi inyike nk'uko twabibonye ku nyanja itukura bisaba ukwizera kwinshi ko kwemerera ibisobanuro abantu bamwe batanga kurusha kwizera igitangaza nyirizina igitabo cy'abaheburayo kibitubwira neza igitabo cy'abaheburayo kitubwira ko inyike ziye ariko zatuwe hasi no kwizera nemera ko icyo ari cyo cyatumye izo nkike zitura hasi ukwizera cyane cyane ukwizera kwa yosuwa yosuwa yari kumwe n'abo bantu abayoboye Nizera ko ibyo byakozwe no kwizera byakozwe no kwizera kugira ngo uwo mugabo yube yakwereka aba bantu bose ibintu byose byari ku nkike inkike z'iye ariko zari ngari cyane uramutse ugiye iye ariko kureba inkuta zaho zacukuwe zikarimburwe kuzimu iyo uzibonye utekereza ko zishinze cyangwa zihagaze ariko mu by'ukuri zirambitse hasi ubwo ni bwo bugari bwazo zirambaraye hasi bamwe batekereza ko zatuwe hasi n'umushyitsi bakavuga bati ''zatuwe hasi n'umushyitsi'' ariko ni byiza kumenya igihe umushyitsi wabereye nyuma yuko yose uba yumvise imana muri buri buryo bwose habayeho umushyitsi maze utura hasi izo nkiki ubutaka bwarasamutse maze inkuta zigwa zirambaraye kuko dusoma ngo abantu barazamuka batera umudugudu umuntu wese imbere ye barawutsinda bisobanuye ko ubutaka bugomba kuba bwaramo izi burundu ariko niba igitangaza cyakwitirirwa umushyitsi uwo mushyitsi ugomba kuba ari umushyitsi w'igitangaza nk'uwabaye philippe ubwo inzu y'imbohe yahinze umushyitsi ku buryo abagororwa bashoboye gutoroka mbese iyi nkuru ya yosuwa n'urugamba rw'iyo ariko wabishyira ute mu bikorwa mu buzima bwawe bwite ntekereza ko ari uku twabishyira mu bikorwa igihe yosuwa yayoboraga bariya bantu bazenguruka yari ku ishuri cumi n'eshatu yasuwa yari afite uburyo bwiza yabikoramo ubwo buryo ntabwo bwari buhwitse mu mikorere ya gisirikare yakurikije ubwo buryo kuko hari ikintu kimwe yari azi kuri ubwo buryo yosuwa yari abizi ko wari umugambi yari abizi ko imana ariyo yamubwiye n'ubwo utari umugambi usobanutse mu mirwanire ya gisirikare izwi ni wo yakoresheje yosuwa igice cya gatandatu nk'uko igitabo cyose cya Yosuwa kimeze kitubwira icyo ukwizera ari cyo n'ukuntu kwizera gukora yosuwe igice cya gatandatu urugamba rw'iyo ariko rusobanura ukwizera kutwinjiza mu gihugu cyacu cy'amasezerano tugahabwa imbaraga zo kubaho nk'ubwoko bw'imana uko ni ukwizera gukora ni ukwizera kugenda nk'uko yosuwe yazengurutse inshuro cumi n'eshatu nk'uko bariya bantu bose bazengurutse yari inshuro cumi n'eshatu uko ni ukwizera ukwizera si ikintu cy'ubushindo ukwizera ntabwo ari ikintu kigoye gusobanukirwa kwizera ni ukumvira kumvira ni igikorwa cyo kwizera kuko kwizera ari urugendo mu nkuru ye yari ko ishyira mu ngiro nyaryo ni iri ukwizera kugenda niko kwizera gukora kandi bene uko kwizera niko gutsinda intambara ukwizera kwatsinze urugamba rw'iyeriko niko kwizera kwakoze iyeriko ukwizera kwazengurutse yeriko ndimo kwibaza niba ari uku kwizera ufite ese utekereza ko kwizera ari igitekerezo cy'ubwenge yasuya tubwiye mu isezerano rishya ku ijambo rye ritari ijambo ry'undi mwigisha wadutse yaravuze ati ijambo mbigisha ni ijambo ry'imana abantu babishidikanyijeho muri iyo igice cya karindwi baravuga bati ni iki cyabitwemeza yose arabasubiza ati niba umuntu ashaka gukora ubushake bw'imana azamenya niba iyi inyigisho ituruka ku mana cyangwa niba ari igitekerezo cy'undi mwigisha icyo yose yasobanuraga ni niba koko ushaka kumenya ugomba gukora ubu buryo rero ni imbusane y'uburyo umunyabwenge agenzamo ibintu bye umunyabwenge akunda kuvuga ati nufate ibitekerezo byanjye ukoresheje ubwenge nanjye nibwo nagukurikira n'ubushake bwanjye bwose ariko yesi yaravuze ati oya murabicurika witanga n'ubushake maze akaba aribwo wemezwa mu bwenge bwawe icyambere ni ukwiyemeza banza uzenguruke yereko maze ubone gutahura ukwizera gukora kandi ku gatsinda ariko ugomba kwiyemeza kugenda abanyabwenge bamaze igihe kirekire bavuga bati kureba niko kwizera muri za buriya makumyabiri na karindwi ibyanditswe bibivuga gutya dawidi wabayeho imyaka myinshi yaravuze ati mbanararabye iyo ntizere ko nzarebera kugira neza ku uwiteka mu isi yababaho umunyabwenge akavuga ati kubona niko kuguha kwizera ariko imana igahora ivuga iti kwizera gutera kubona mbona icyo ari cyo tubona kigaragazwa mu rugamba rw'iyerekwa igihe ubwoko bwa biyemezaga kuzenguruka yari yerekwa inshuro cumi n'eshatu kubwo kwizera bahamije imana n'imana irabahamya narinzi umugabo imana yabwiye kubaka radiyo muri kwito ekwedo yari umugabo wagendanaga n'imana yitwaga dr clarence jones yubatse iyo radiyo muri kwito mu gihugu cyitwa ekwedo dr jones yavuze ko hari umunsi imana yabwiye kubaka umunara w'iyo radiyo yubatse ku musozi yavuze ko imana yabisobanuye neza ko uwo munara ugomba kubakwa kuri uwo musozi Dr jones awita umunara w'imana aba enjeniyeri baramubwira bati ''clarence ayo ni amakosa muri uriya musozi harimo amabuye y'agaciro atatuma radiyo yumvikana'' Dr jones asubira mu cyumba cye cy'amasengesho arasenga dogita jones yasubira mu cyumba cye cy'amasengesho agasenga maze imanikamo ubwira iti'' uriya musozi ndi wonshaka ko wubakaho umunara dr jones yari afite ukwizera gushobora kwirengagiza iby'aba enjeniyeri be n'abajyanama be bamubwiraga aravuga ati nimwubake umunara kuri uriya musozi ayo mabuye y’agaciro nibyo koko yajyaga gufata amajwi akayiyobeza mu butaka ariko we yakoze ikinyuranye nabyo uko byagenze barangije kubaka amabuye y'agaciro ntabwo yakuriye amajwi ngo ayayobeze mu butaka ahubwo yafashije kugera ku isi hose dr jones yasabwe kwigisha ahantu henshi ku isi kuri iki gitangaza cy'ikoranabuhanga yari yatahuye ubwo yubakaga umunara kuri uwo musozi yafashwe nk’umunyabwenge buhanitse muri ibyo bihe yigisha yigishaga ikibwiriza cyitwa umunara w'imana ndashima imana kubwo abantu bakemera umunara w'imana jya ubwanjye nemera umunara w'imana nemera ko bigishoboka ko imana yavugana natwe biracyashoboka ko imana yambwira umugambi wayo ikambwira icyo ishaka ko nkora hari igihe ibikora ibishaka kugira ngo igerageze ukwizera kwacu nkuko yabigenjereje yesuwa bagiye kurwana nabiyeko mu buryo bwa gisirikare umugambi imana yahaye iyo ntacyo wari bumare hari ubwo imana yaduha umugambi uteye utya ishaka kugira ngo igerageze ukwizera kwacu iyo usobanukiwe imana bihagije ushobora kwizera umunara w'imana ukamenya ko imana ikubwiye icyo gukora icyo yakubwira cyose ngo ugikore ujye ugikora nyina wa Yesu yabibwiye abagabuzi ikanayigarira ayo icyo ari bubabwire gukora cyose mu gikore niba uzi ko hari icyo imana irimo kukubwira gukora icyiza ni uko wagikora ntabwo ari uko imana ihora ibigenza ibyo tuzayibona mu rugamba rwa kabiri rwa ayi aho yose uba yagaragaje ko ari umusirikare w'umuhanga cyane imana ni imana y'umugambi kandi itegura neza ifite umugambi washyizweho mu buryo butangaje kandi buteye ubwoba hari ibihe imana igerageza ukwizera kwacu nk'uko yagerageje ukwizera kwa Yosuwa. n'ubwo bimeze bityo igihe usoma igitabo cya yose nuko ibagirwa ko igice cya gatandatu aricyo umutima wa kino gitabo kitubwira ko kwizera ni ukuri kandi gukora ibintu bigaragara ni ukwizera kugenda ni ukwizera gukora ni ukwizera gutsinda intambara z'ubuzima tugushimiye kwifatanya natwe mu nyigisho nshya Isengesho tugusengera ni uko wakomeza gukura mu bumenyi no kwizera kugira ngo utazamenya gusa ahubwo uzanasaba imigisha yo mu mwuka yose imana igufitiye turasanga ngo ubuntu bw'umwami bukurinde kandi bugukomeze mu rugendo rwawe rwo kwizera